Ndagusoje cyane muvandimwe. Uyu munsi nkuzaniye inkuru y'ihumure, inkuru iguhumuriza, ikumara umubabaro, ikubwira ko hari ubundi bwihisho, hari ubundi butabazi ufite ukwiriye guhungiramo. Reka mbere yuko dusenga rino sengesho tubanze twumve gato ku ijambo ry'Imana. Mu by'ukuri dufite Imana twihishamo igihe cy'akaga, si amagambo gusa, ni ukuri kw'ibibaho. Iyo duhuye n'umubabaro, Imana ntiba kure, ahubwo iba iri hafi. Ntugatekereze ko Imana yagiye kure yawe, ahubwo jya uyumva nk'aho muri kumwe, muri gutambukana muri ibyo bibazo, muri ibyo bigeragezo, muri ayo makuba yawe uri kunyuramo. Zaburi ya 46 umurongo wa mbere niyo itubwira ngo Imana niyo buhungiro bwacu ndetse n'imbaraga zacu, ni umufasha utabura kuboneka mu makuba no mu byago. Muvandimwe, ntabwo Imana ijya kure yawe, ahubwo ihorana nawe. Iyo ubyutse mu gitondo jya wiyambaza izina rya Kristo Yesu. Izina rya Yesu ni igihome gikwiye kugukingira, gikingira abacyitabaza. Mwami Yesu afasha, agirira neza, atabara umwitabaza wese. Ntabwo ari izina risanzwe, ni izina rifite imbaraga, ni izina rifite ubutware, ni izina rifite ubushobozi. Imigani 18 umurongo wa 10 niho havuga ngo izina ry'Uwiteka ni igihome gikomeye, umukiranutsi ahungiramo agakizwa. Hungira mu izina ry'Uwiteka, vuga izina rya Yesu inshuro nyinshi. Kingura umutima wawe umwemerere yinjire, akubere ubuhungiro, maze uhungire muri we. Uhungira mu Mwami Yesu. Yesu ntiyahisemo gusa kuba umwami, yanabaye inshuti y'abaremerewe bose, abacitse intege ndetse n'abashonje mu by'umwuka. Yesaya 25 umurongo wa 4 haravuga ngo kuko abakene n'abatindi bagiraga ibyago wababereye igihome, ukababera ubwugamo bw'ishuheri n'igicucu cy'icyokere. Iyo abanyamwaga biroha nk'uko amashashi yiroha ku nzu. Muvandimwe, Yesu ntabwo yahisemo kuba umwami gusa, ahubwo yahisemo kuba ubwihisho, yahisemo kuba umutabazi, yahisemo kuba igicucu abantu bihishamo mu gihe cy'ubushyuhe, igihe cy'akaga. Ijambo ry'Umwami Yesu ku mugaragaro, urushye riramuruhura, uremerewe riramutabara, rimuha ihumure. Niko n'Umwami Yesu yavuze ubwo yari ari kumwe, yari akiri mu isi. Yasize avuze ngo nimuze munsange mwese abarushye n'abaremerewe, nanjye nzabaruhura, nanjye nzabamara umubabaro, nanjye nzabaha ihumure ryo mu mutima. Muvandimwe, humura uko Umwami Yesu aragukunda. Ntuguma ahuri ngo ugomeze utwikirirwe n'ako gatebo k'umubabaro. Hindukira uze umwegere, kuko aragushaka, aragukeneye, ngo akubere ubwihisho, ngo akubere umutabazi, ngo akubere umugwaneza, niwe mujyanama wawe mwiza. Nshuti yanjye rero, ndagusabye ngo ufatanye nanjye muri iri sengesho. Sengana nanjye muri aka kanya. Mwami Yesu Kristo, uri igisubizo cy'ibibazo byose, uri ubuhungiro bw'abantu bose barushye, uri igihome gikomeye. Ntacyo isasu ryo mu buzima ryadutwara,
ibibazo byo mu buzima ntacyo byadutwara tugufite. Ni wowe buhungiro igihe imitima yacu itatekanye. Ni wowe buhungiro igihe isi yose isa n'itubabaje n'itwugarije. Ni wowe twiringira iyo imiryango yose ifunze tutabona inzira yo gusohokeramo ngo tuve mu kaga turimo. Uwiteka mwami wacu, ntabwo twaza imbere yawe tutagukeneye. Muri kano kanya turakwifuza, tuzanye imitima iremerewe, turashaka guhungira mu mababa yawe. Tuzi yuko aho uri hari amahoro y'ukuri, hari ubuhungiro atari ubwo gutinda, ubwo buhungiro n'ubw'iteka ryose. Ubwo nibwo dukeneye, tuje dushaka, dukinguye imitima yacu kugira ngo uze uturemo. Mwami, jya utubera igicucu, jya utubera ubwugamo aho icuraburindi ricuze. Igihe cy'umubabaro menyesha imitima yacu ko turinzwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Imigezi y'imibabaro iradusatira, igasatira inzu z'imitima yacu kugira ngo zihungabane. Niyo mpamvu tuje imbere yawe, kuko ari wowe rutare rutanyeganyega. Yesu, duhungiye kuri wowe nk'ubuhungiro bwacu. Ni wowe bwugamo, ni wowe soko, ni wowe zina rikiza rifite imbaraga, ni wowe zina twahawe nk'uko ijambo ryawe ribivuga mu byakozwe n'intumwa, rigira riti nta rindi zina ryahawe abantu mu isi munsi y'ijuru bakwiriye gukirizwamo. Iryo zina nta rindi, ni Kristo Yesu. Niryo buhungiro, niryo ritabara, niryo rikiza, n'izina ryawe ryera. Haleluya. Yesu Kristo umwami w'abami, dushaka ubuhungiro buvuye mu bitekerezo, dushaka ubuhungiro buvuye kuri wowe, dushaka ubuhungiro imbere y'abatuvuga nabi, dushaka ubuhungiro imbere y'ibitekerezo bitwicira imitima, dushaka ubuhungiro imbere kugira ngo duhunge ubwoba bwo gushidikanya, dushaka ubuhungiro bwo kwishamo ibyaha ndetse n'icyasha duterwa n'umubi. Mwami, shyira imitima yacu mu mutuzo wawe imbere yawe Kristo. Ntabwo twahaburira umutekano, ntabwo dushaka umutekano gusa, ahubwo dushaka ubutungane, kwera kuvuye muri wowe nk'umukiza wacu. Twereke aho twashobora kuguma imbere yawe. Haleluya, haleluya, nk'abana bawe. Yesu Kristo, ntidukeneye igisubizo cy'ibihe byose, kuko ari wowe gisubizo gihoraho. Turi muri wowe dufite ibisubizo byose. Haleluya. Ntabwo dukeneye guhumurizwa n'abantu, kuko izina ryawe ari ryo buhungiro. Nyemerera duhumurizwe nawe, Imana y'imbabazi, Imana y'ihumure. Nk'uko Nowa yahungiye mu nkuge agakira ibihe bibi, nk'uko Dawidi yahungiye mu buvumo agakira umwami Sawuli, nk'uko wagiye ugirire neza ba sogokuruza batandukanye ukababera ubuhungiro, niko natwe
tuje imbere yawe dushaka ubuhungiro muri wowe, kuko nta handi twabukura, nta handi twakura ubwugamo. Imbere yawe niho hari agakiza, muri wowe niho hari ubuhungiro, niho hari imbaraga, niho hari amahoro, niho hari umutuzo, niho hatavogerwa n'icyaha icyo ari cyo cyose, n'icyasha icyo ari cyo cyose, kuko muri wowe harera, urera, naho uri haba hera. Niyo mpamvu n'abo muri kumwe bagomba kuba bera. Haleluya. Ngwino ube muri twebwe, dushyire mu mucyo wawe, tugendane n'ukuboko kwawe. Turabizi rwose nta bundi buhungiro dufite usibye wowe Yesu Kristo, wowe rukundo rudahinduka, wowe mujyanama udahinduka, wowe nshuti udaheza buri wese, wowe urambuye amaboko ngo gushaka wese aguhungireho. Duha amahoro yawe, dufate ukuboko, kandi ko hose aho tunyura tugendane nawe, uko ari we buhungiro bwacu. Haleluya. Reka tuguhungireho, reka tubane nawe, ubane n'abantu bose bafite imitima ihangayitse, ubane n'abafite imitima itentebutse, kugira ngo babone umutuzo. Urakoze, urakarama. Reka tugendane nawe, duhorane nawe, mu izina ryawe ryera. Amen. Muvandimwe, iri sengesho ribaye rigufashije, wakandika muri komenti ngo amen, kandi wibuke no gusangiza abandi. Umwami aguha umugisha.